Umunezero ngira nimwe nkura witwende TV, ndabakunda. Oh, oh. Twende TV, ndabakunda, comedy zanyu nziza cyane, nzabakunda paka burundu. Oh, filime zidusigira inyigisho. Oh, Twende TV. Gute se? Tuzi undi wawe. Umeze ute se? Nubuje kare. Ariko nanone usigaye ubwirwa n'icy'ijoro, ukabwirwa n'icy'amanywa. Ariko si iyo inyoni zitangiye kuvuga zimenya ko bwije. Wowe bite? Basi se wanjyanye kuri tuwarete. Ariko noneho nagorwa. Ubu nzajya nshobora kwirwa nk'uruhano kandi. Gusa no kuri tuwarete kwijyanayo ntabyo uzi. Akushiri wajya ureka we kumva. Ntabyo uri bwijyaneyo. Ubu ndaje ngiye mu masuku, ngiye mu biki, ngiye no kugera kuri tuwarete. Kamubwira hari ibintu ngiye bimaze no kundanda. N'uyu muruho muri urugo maze kuwurambira. Ah. Ye. Ahubwo uzatera isesemi nanjye ndi. Sheri. Akubite ko umuntu akuvugisha ugahunga n'iki se? Waje ryari? Sura ukuntu uba umeze wowe, wagiye wicara neza. Naje kare. Ndaje nabuze umuntu umpa amazi. Ariko nawe gusa amazi ahaba ari mu kabati ntago urahayobe, wajya ujya kuri. Aho nawe nakubwiye ko imiroho yo hanze iba yaje. Mfite inyota pe. Mfite inyota. Ese kwiha byakunaniye? Wambabariye. Kanze nyaguhe sheri. Nze nyakuzaniye. Akoze. Kutampereza se? Reka nze nguhereze ariko ntabwo ndara. Nturasuka mu kajerekani? Ndi gusuka, reka nze nguhereze. Akira. Aho. Abasore n'abakobwa n'abato twikundira Twende TV iduha comedy zanyu nziza cyane. Nimuntabare! Sheri! Sheri we! Umuntu arapfuye! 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 Mu cyumba! Mu cyumba! Mu cyumba cyane! Mu cyumba cyacu! Ye! Muntabare, umuntu arapfuye! Gapfuye kakiri gato. Mubyeyi mwihangane. Mwihangane. Ntabwo uzi kubyumva uburyo yakonje yagagaye. Yarangiye kugira usororo bwakiri kare. Mubyeyi mwihangane, mwihangane mukomere. Mwihangane mukomere. Ceceka gato tukubaze. Ubundi uyu muntu yaje kuba hano iwawe ryari? Nzigurwa se ko usuguye umusaza. Ubundi niba yaraje kuba hano, yaraje kuba hano mu rugo, ko muzehe ariwe tuzi muri uru rugo, tukaba tubona uyu muntu apfiriye mu buriri bwa muzehe, bimeze gute? Namwe murambaza iki koko icyo mutabona ni ese turabona iki? Ese turabona iki? Umugabo mu bigaragara byo uyu mugabo twebwe tubwire. Uyu muntu yaje hano kuba hano ryari? Yageze hano muri iki cyumba gute? Yarinze apfa gute? Byagenze ute? Arambwira ngo arananiwe. Yego. Noneho ndamubwira nti ndaje mwereka aho aryama, niko guhita yizana hano mu cyumba nsanga birarangiye. None se muze uvugishije ukuri, uyu muntu wari ubizi ko yinjiye areba, yinjiye ureba. Cyangwa ko ajya avuze ko babana cyangwa yinjiye areba. Baramubwira ngo arananiwe. Mbese uramuzi? Usanzwe umuzi? Niwe turi kubazana. Usanzwe umuzi uno muntu? Ndamuzi. Uramuzi? Muraziranye rero. Muceceke. Reka twumve ijambo ry'umusaza. Nawe wenda wazi uko byagenze aratubwira. Yego muzi, toka yeka. Reka. Oya. Aho yicara kubayeho dore none umugabo wawe. Madamu, none se ibyo ni ibiki wawe? Twari tusanzwe tuzi ko ari tuza. Sheri uko gusobanura. Tuza. Tuza. Agiye kubitubwira byose. Tuza. Ariko reka mbabwire, urugo ni urw'abatubuzi, dore twari tuzi ko utareba. N'abatuka n'urugo bite byabo. Sheri ntabwo nigeze nkora ikosa, ndagukunda. Aba bantu ni abatubuzi. Ahubwo dushatse twanegera. Turabasiga mu mwanda. Tugiye kubasiga twigendere. Siko muri abatubuzi. Mwanyina nayo musaza twari tuzi w'inyangamugayo muri karitsiye. Muceceke. Gusa ibi ni ibiki mwuka agira Imana. Reka kwiriza hose. Icara nk'uko wari wicaye. Icara nk'uko wari wicaye. Nakoze naramukunze mu buhumyi bwawe cyane. Ntabwo twari tuzi ko uyu mugabo yamugwiriye atakireba. Ese ko mumbajije akaba mbuza kuvuga bimeze bite? Mumubwire aceceke. Bwaceceka twumve madamu. Karabaye. Nyine ntabwo akubeshyira ntacyo aravuga. Ngo tumenye ibyo. Abakubeshyira si biki? Wasanga uri mu kurira gatumva. Amakanzu maremare ngo muri abarokore. Gusa nimufashwe. Uzi uyu murambo urabona? Nimumara guceceka mwese nawe yacecetse. Ndabaha igisubizo. Naceceka ko dusubiza. Mata gaceceka baduhe igisubizo tujyane natwe turi kugenda. Bino byanyu byo kutubeshya. Iminsi y'umujura ni 40. Njye ndaza kubabwira iby'uru rugo aho. Hano okay. Gusa ni ibiki? Muri kumureba. Umukobwa wawe se? Uyu niwe mugore nzi. Kimwe ku kindi.